kwangwa n'abantu si ikimenyetso cy'uko Imana ikwanga. Unumve neza, kwangwa n'abantu ntabwo ari ikimenyetso cy'uko Imana ikwanga. Haleluya. Reka nkubwire, abantu nibakwanga uzababwire icyo Imana yakubwiye, uzababwire icyo wavuganye n'Imana. Iryo niryo sezerano riri mu butsinzi bukomeye. Nico gituma reka mbwire mwe no data, uru ruhande bakwanze uru baragukunda, nta muntu uzawangwa n'abantu bose, nta n'ukundwa. Kumenya icyo ngicyo ni ubutsinzi kuri wowe, kubera ko ari ubutsinzi mu rwango. Imana irakora ikintu kinezeza. Haleluya. Imana ntizireka gukora nguko hano bakwanga. Imana ntizireka kutagera ku butsinzi nguko hano bakwanga. Barakwanga ha bakomeze, hano hari inzira Imana yaciye inzira. Mana turaguhamagaye kugira imitima yacu ikangutse, imitima yacu binezerewe, imitima yacu ibiri wawe, imitima yacu bizi icyerekezo turimo. Twamaganye imbaraga zose z'umwijima, twamaganye imbaraga zose za Satani zishaka gutegesha itorero ryawe, twamaganye imbaraga zose z'ikuzimu, twamaganye imbaraga zose z'abadayimoni, twamaganye imbaraga zose zishyira hejuru kugira ngo ijambo ryawe riceceke. Turaguhamagaye kugira ngo ubwiza bwawe bugendagende, ubwiza bwawe bugendagende mu mitima yacu. Twebwe twese twumve turi kumwe nawe, twebwe twese twumve turi kumwe n'ijambo ryawe. Ijambo ryawe ribe rigwire mu mitima yacu, ijambo ryawe ribe rigwire mu mitima yacu, twumve kuko tujutse. Mana turaguhamagaye kugira ngo itorero ryawe muri iki gihe ribe rikangutse, turusheho kumenya, turusheho no kugenzura, turusheho kumenya ibihe turimo, kandi Uwiteka Nyiringabo urusheho kutwereka icyerekezo twerekeyemo. Mana ndagushimiye ku gitondo cy'uyu munsi, ngushimiye abera bose Mana babashe kugira ngo babashe kugera hano kugira ngo baterane ijambo ryawe tuza kumvira hano, ari izindirimbo turi kumva ndetse n'amasengesho yose asengwa ahangaha. Uwiteka bibe ari byiza kandi bimeze nk'umubavu uhumura neza, uguhumurira neza. Ndagushimiye kuko izina ryawe rikomeza guhabwa icubahiro, ndagushimiye kuko uri Imana yumva, ndagushimiye kuko uri Imana itureba kandi kabizi ibyo twifuza byose. Mana akanwa kacu karazi kugira ngo tubashe kuvuga ibikwiriye, ariko ndabizi kuko tunihira iminiho ikwiriye kugira ngo ijambo ryawe ribe rigwire mu mitima yacu. Ngaho urakoze kuko tugire neza, kandi urakoze kuko twumvise mu izina rya Yesu bisabye umwana wacu. Amen. Arakoze umubyeyi wa Masenga Imana mwezi umugisha. Ndashimira kandi na Nyabirori wayoboye gahunda. Ikindi kandi ndashimira na mwene data Damascene yaradufashije cyane muri ibi bihe twari dufite ikicago cya corona tutarimo dusenga. Yaradufashije buri munsi ubwo twazaga gukora inyigisho kugira ngo babasha kuzikurikirana, wenda babasha kuzikurikirana. Imana imwezi umugisha kumwe natwe hariya. Hanyuma bene data nabo pastori bagenzi banje ntibahari, masomo ndahari, yagiye bivuga butumwa muri Ohio, ashobora kuzagaruka ejo cyangwa ejo bundi. Hanyuma pastori nawe Muhigirwa turi kumwe nawe yagiye Chicago, hari urundi rubanza yagiye gucayo. Ariko turashima Imana kandi turakomeza tubasengere, niko bari bambwiye. Imana ibazane kandi bagarure amahoro. Hanyuma ndabwiriza ubutumwa bugufi bushoboka, ndabwiriza icigisho kigufi gishoboka, nta nubwo ndi butinde. Ariko narindimo ngira ngo wenda abantu bafite Bibiliya mu ndangurire Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 37, Itangiriro 37. Turasoma ibice bigiye bitandukana, ariko ndasoma umuranzumira igice cya 4, icya 5, icya 8 n'icya 11. Turagenda dusoma ibitabo abafite za Bibiliya. Ndasenga. Turaguhimbaje Mana igira neza kubw'aya materaniro meza wongeye kuduha uyu munsi. Dushize hejuru izina ryawe, tukuvugirije impundu, turakurata, turakuramya. Tunejejwe no kuba hano imbere y'amaso yawe muri iri teraniro uyu munsi wa none. Uheze umugisha
ababene data bicaye aha kubwo kumva ijambo ryawe, uheze umugisha nanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe, ritwubake, ritwagure, riduheze ubwenge tubashe kumenya, kuko kumenya bidufitiye akamaro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mu izina rya Kristo Yesu dusenze, amen. Amen. No mu cyumweru cyo hirya narabivuze, nongeye gushima Imana ko turi kumwe na muzehe hano Pastori Simeon Rwema. Twarabanye igihe kirekire turi mu Rwanda aho twakoze umurimo w'Imana, kandi tubana neza, kandi Imana iradufasha mu byo twabasha gukora. Nishimye gusura kumubona akiri hano. Imana igweze umugisha Pastori kubana natwe. Hanyuma ikindi, abantu bose mwari mugize iminsi mudasenga, tubahaye ikaze hano mu nzu y'Imana. Nkuko nabivuze, ntabwo icigisho cyanje kiri butinde, ko nareba hariya ku isaha, ntabwo mfite icigisho gitinda, kubera ko mu mwanya mutoya turaza gusengera abana, hanyuma turaza no kugira ifunguro ryera tubone gutaha. Narindi mungira ngo wenda ndaza guheza mwene data Levis na umwanya mutoya nindangiza kubwiriza aze kuduhezaho amatangazo, ariko reka dugende mu ijambo ry'Imana nkuko twabivuze. Igitabo cy'Itangiriro ibice 37, ninde wahabonye afashe gusoma umurongo wa 4, asome n'uwa 5, aze gusoma uwa 8, azaza simbaho, hanyuma aze gusoma n'uwa 11. Aranditse ngo bene se bamenya yuko se amukunda birusha ibyabo bose baramwanga, ntibajya bagira neza bamubwira. Uwo ni umurongo wa 4. Uwa 5, Yosefu arota inzozi azirotorera bene se barushaho kumwanga. Simbuke uwo mwana. Bene se baramubaza bati, nukuri wowe uzaba umwami wacu? Yego. Kuri wowe uzadutwara. Izo nzozi ze n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga. Umurongo wa 11, bene se bamugirira ishari, ariko se ajya yibuka ayo magambo. Arakoze mwene data Levis wa Rurima asoma ijambo ry'Imana. Reka mbabwire ibintu bibiri nabonye. Twagize n'abandi bashitsi karibu mwese babakiriye, ariko abashitsi mwadusuye ndabona uriya muryango wa mwene data namwe Yesu abaheze umugisha kubana namwe. Nabonye n'abandi bicaye hari inyuma, mwese Imana ibagirire neza kandi baheze umugisha. Ndavuga ibintu bikeya uyu munsi, sindi mubwiriza icigisho. Mu cigisho kigufi nabwirije ikikiraba kigufi kurusha ibindi byose kubera impamvu, ariko reka tuvuge ikintu kimwe. Uyu muhamagaro turavuga umuhamagaro wa Yosefu. Yosefu ni umuhungu wa Yakobo w'umugore bita Raheli. Yakobo yari afite abagore 4, Leya, noneho akagira na Biruha, akagira na Zirupa, akagira na Raheli. Noneho kuri Raheli umugore wiwe yakundaga niho yabyaye Yosefu na murumuna wiwe Binyamini. Noneho Yosefu aratoranywa muri bene se bose 12, abari w'Imana itonesha kurusha abandi bose. Inyura muri se Yakobo aramukunda, amurutisha abandi bene se. Amaze kumukunda, hari ikintu yakoze cy'umwihariko turi bubone hano muri Bibiliya. Yakobo yarirukanse aragenda afata ikanzu ryiza ry'amabara araridoda, aridodera Yosefu, arangije ararimwambika. Iryo kanzu hariya twasomye niryo ryagize ikibazo, ritera ibibazo bibiri. Kuri bene se ryaberetse neza ko Yakobo akunda Yosefu kubarusha. Kubera iki? Kuko yari yamusoneye ikanju ry'umwihariko rirerire ryiza ry'amabara. Noneho kuri iri kanju nababwiye ngo kuri bene se ryaberetse, barawumwambitse, bahita bamenya neza ko Isa mukunda kubarusha. Ariko kuri Yosefu nako mubabarire kuri Yakobo,
kuri Yakobo nawe ryari risobanuye ikindi kintu, cyari ikimenyetso cy'umwihariko cy'uko akunda Yosefu. Haba na Yosefu iyo yawambaraga, ubwenge bwe no mu mutwe yahitaga amenya neza ko Yakobo se amukunda. Uwo mwenda wari ufite ubusobanuro, ariko mu bundi buryo bwa gihanuzi cyangwa se buri prophetique, ni ukuvuga ngo ni umwenda w'umuhamagaro. Byari byerekana ko yahamagawe kandi yatoranijwe muri bene se kubw'impamvu y'Imana no kubw'umurimo w'Imana. Aho ndababwira ibintu bituma natoye iki cyigisho. Kubera iki natoye iki cyigisho cya Yosefu? Ndagira ngo ngusobanurire neza ko ikintu nshaka kukubwira wowe wasenze uyu munsi, wagize amahirwe n'umugisha yo kuza hano, ndakubwira uburyo umuntu abasha kugera ku nzozi ziwe. Urashobora kugira inzozi, urashobora kugira iyerekwa, urashobora kugira za gahunda zawe, ukibwira mu buzima ukavuga uti nshaka kugera kuri iki. Iyo wibwiye ngo nshaka kugera kuri iki, hari ibintu byerekana ko uyu muntu afite intumbero kandi afite icyerekezo ashaka kugeraho. Reka nkubwire icyerekezo iyo ushaka kukigeraho, ikintu uri bukore cyangwa se ibintu uri buhure nabyo. Mukuri iyo Imana ikweretse ikintu cyangwa wewe ubwawe Imana ikaguhishurira, ubushize abo twari kumwe narababwiye ngo hari inyigisho kwigishwa ukaja mu ishuri kwigisha. Iyo wigishwa ni package, uburezi bufata bukavuga bati umwana tuzamuheza mu bumenyi, nabimenye bitwamupfunyikiye tukabimuha, namara kubimenya tuzamuheza impamyabumenyi yuko yize ibyo twari twamupfunyikiye, igipfunyika twari twamupfunyikiye twakimuhaye. Ariko hari ikindi kintu kiruta kwigishwa, hari ikintu twita guhishurirwa. Guhishurirwa no kwigishwa, guhishurirwa si ifumba uhabwa, ahubwo n'ubwenge bw'umuntu bubasha kwerekwa ibindi biri imbere akabasha kubikora. Reka mvuge iki kintu. Yosefu agira inzozi. Amaze kugira inzozi ziwe, Imana imwereka uwo azaba we. Imana iramuhishurira, aryamye mu ijoro ararota, Imana iramwiyereka, Imana iramwereka. Reka nkubwire mwene data, waba uri hano, waba ufite inzozi, Imana yaba yarabwiye ikintu ubugingo bwawe. Hari icyo Imana yakubwiye, hari icyo Imana yakweretse, hari icyo yashize mu mutima wawe, hari icyo ushaka kugeraho, hari icyo Imana iguhamagarira gukora. Reka nkubwire nimba hari icyo Imana iguhamagarira gukora. Iyo Imana iguhamagaye gukora ibintu, hari inzira unyuramo igoye. Ndagira ngo nisangire nawe uyu munsi. Inzira ya mbere unyuramo igoye, icya mbere Imana irabanza ikagukura mu mudamararo. Mu mudamararo murahumva neza? Umudamararo turahumva neza? Gukurwa mu mudamararo, ahantu wari wicaye uri comfortable, mu Cyongereza bita comfortable. Iyo uri comfortable, uguwe neza udamaraye, iyo Imana yaguhamagaye irabanza igukure aho hantu h'umudamararo, noneho ugera ahantu ibintu bitakiri bya bindi, amazi atakiri yayandi. Mu yandi magambo, nuja koga ntabwo wongera koga nka ubushize, kubera ko wari mu mudamararo. Imana igukuyemo kubera iki? Ishaka ko ugera kuri ryayerekwa ryawe. Nicyo gituma uzasanga kenshi haba no mu buzima bwacu dusanga mwe, niyo ushaka gukorera amafaranga, ndashaka kugura inzu, ndashaka kugura imodoka, ndashaka kugera kuri ibi, ntabwo uzadamarara. Uzagira gute? Uzagira gute? Uzakora, wemere kujuka nijoro, wemere kuryama utinze, wemere kugenda uje kuri za computer, uje kwiga, ufate ibitabo usome, abandi badamaraye bareba za movie basinziriye. Iyo ufite iyerekwa ndudamarara, Imana ntigukundira kwicara mu mudamararo, iyi kuganisha ku cyerekezo. Ikindi kintu cya kabiri uzahura nacyo, ndagira ngo mbereke ikintu kimwe hano. Mubabari ijwi rya Jeti rigara hariho ikintu kimwe gikomeye uhura nacyo, ngira ngo mbereke, muraza no kukibona.
iyo wahagurutse ugana inzira y'icyerekezo cyawe hari ikintu twita urwango murarwumva urwango ni ukuvuga gute murabizi mubisobanurire vuba twihuse nta muntu ubaranga muri mwe nuko kwanga nuko kugirira ishyari ni ukuvuga ngo mu yandi magambo umuntu ukwanga ntakwifuriza iciza. Iyi ni inzira imwe uzohura nayo iyo umaze kuva muri comfortable zone. Ni ukuvuga ngo iyo ukuwe hariya wari udamaraye ugana mu cyerekezo cyawe ni ngombwa ngo uhure n'iki kibazo. Noneho reka ngibasobanurire neza. Ntabwo ari urwango ahura narwo rwonyine n'urukundo byombi. Muri uku kuboko urukundo rurimo, muri uku kundi urwango rurimo. Kumenya kushera, kumanejinga, gutunganya neza urwango ruva muri uku kuboko n'urukundo ruva ahangaha byari bigoye. Haba nawe birakugora, haba nanje biza bingora, haba n'abatuye isi birabagora. Reka nkubwire, uru ruhande Yosefu ise yaramukunda, uru ruhande bene se bari bamwanga. Kumenya kushera uru rukundo rwa se Yakobo yamukundaga, akongera akamenya no kushera uru rwango rwa bene se bamwangaga, wari umuzigo ukomeye. Ntekereza ko nawe uyu munsi bishobora kukugora. Ariko reka nkubwire, ndavuga ikintu kimwe no kwongera ngasubiramo, nkanongera nkagisubiramo. Kwangwa n'abantu si ikimenyetso cy'uko Imana ikwanga. Unumve neza, kwangwa n'abantu ntabwo ari ikimenyetso cy'uko Imana ikwanga. Reka nkubwire, Imana yari igikunda Yosefu niyo bamwangaga. Birasobanura ko Imana itamukundaga? Yari imukunda. Dufite abantu b'ingeri nyinshi, nari kubaheza urugero. Reka mbabwire, haba na Yesu ubwe. Yesu muramuzi, nawe uru ruhande abantu baramwangaga, uru rundi abantu bakamukunda. Simvuga iza Dawudi uru ruhande baramukundaga, uru narwo bakamwanga. Nigute wajera, nigute wakwihurizaho mu mutima ugashiramo iki kintu cy'urwango n'iki cy'urukundo byombi ukabihuza ukamenya kubijera? Umugabo w'icyerekezo Imana yahamagaye, haleluya, azamenya gutunganya ibyo bintu byombi. Byombi arabijera, byombi amenya uburyo bitwara, byombi amenya uburyo bitegeka. Kimwe ntikiganza ikindi. Kubera iki kimwe kitaganza ikindi? Kubera yuko umurukundo uradamarara gusa. Harya kwaso Yakobo narako Yosefu yarari, Yakobo yaramukunze cyane. Noneho urwango rutuma utadamarara. Ariko byombi arabishira, arabihuza. Reka nkubwire ibintu Mana yaje, reka nkubwire ibintu wakora bamaze kukwanga, abandi bagukunze, utazi icyo gukora, uhaye wibaza icyo wakora ukakibura, wagira gute? Urasenga Imana. Reka nkubwire ibyo Yosefu yakoze amaze kubona iki kintu. Yabwiye bene se bamwanga, ababwira icyo Imana yamubwiye. Haleluya. Reka nkubwire, abantu nibakwanga uzababwira icyo Imana yakubwiye, uzababwire icyo wavuganye n'Imana. Iryo niryo sezerano riri mu butsinzi bukomeye. Arababwira bati, bana ba data, munyihanganire mbabwire inzozi narose. Haleluya. Mureke mbabwire inzozi narose. Nari njyamye, mbona tuja mu murima wa data, tuja gutunda ingano. Noneho ya miba twese turayihambira, turayihagarika mu murima. Irangije harya yari ihagaze, mbona ko iyanyu yose igwa hasi yubamye, hasigara uwanje ugize gute? Uhagaze. Noneho Bibiliya yavuze ngo ayo magambo bamubaza ibibazo bibi. Baramubaza ngo ese koko uza mu mwami wacu? Kibazo kimwe cya kabiri, koko uzadutwara? Ntiyikirije ati tubona yikiriza, ariko nikaho yakababwiye bati
ibikurikira namwe muravuga. Ibikurikira namwe aho hasi haravuga ngo baramwanga, ngo bamwange. Arasubira arabimenya kuko Bibiliya yavuze ngo barushaho kugira gute. Niba bari bamwanga rimwe barongera barakuba, ngo bakube. Haleluya. Ngo bakube na barakuba. Yesu ashimwe. Ngo bongere kumwanga nawe yongera kubabwira izindi zose. Barongera baramwanga, arongera babwira izindi. Ureka ngubwire Imana yavuganye nawe, kubwira abantu icyo Imana yavuganye nawe ni ubutsinzi. Bamwe abanyateolojiya bazabavuga bati yarakira umwana, ntaba yarabivuze, aba yarazisa agaceceka akabihorera. Abandi bakavuga bati ntiyari kugera ku butsinzi, ntibari kumenya icyo ari cyo n'icyo yarwanira atakibabwiye. Kandi uburyo bwiza ni ukukivuga. Naringize ngo babwire haba na Yuda na Dawudi yarabivuze. Dawudi bamurwanya, iyo nkuru murayibuka. Dawudi bamurwanya nawe mu ntambara yagize, icambere nawe yabanjije gukurwa mu mudamararo wo kwasi, ajanwa ibwami. Ngo ashike ibwami ahasanga urwango. Sawuli aramwanga, utekereze yagaza mubona yicaye gutya, akaza akamatora icumu hariya, akamashika akagira gute, ngo akitaza rigafata urukuta akita hasi agahonga. Ariko amenya kujera uru rwango, akamenya no kujera uru rukundo, kuko Sawuli yaramwanga hano, Yonatani hano bameze mu kagati kagize gute. Nico gituma reka mbwemwe no data, uru ruhande bakwanze uru baragukunda, nta muntu uzawangwa n'abantu bose, nta n'ukundwa. Kumenya icyo ngicyo ni ubutsinzi kuri wowe, kubera ko ari ubutsinzi. Mu rwango Imana irakora ikintu kinezeza. Haleluya. Imana ntizireka gukora nguko hano bakwanga. Imana ntizireka kutagera ku butsinzi nguko hano bakwanga. Barakwanga ha bakomeze, hano hari inzira Imana yaciye inzira. Reka ngubwire ikindi kintu nabonye. Bibiliya yavuze ari ku murongo wa 8 igice cya 32 umurongo wa 30, yavuze ngo arongera arabarutorera. Yabonye ko bongeye kumwanga, nawe yongera kubabwira izindi nzozi. Bati noneho ubushize nababwiye imiba ya 11, bati nabonye ibindi bintu, nasubiye kuryama mbona ibindi. Kandi nabyo ngo babibabwire, nabyo ngo bongera barushaho kumwanga. Arongera kandi ubwa gatatu bamwanze icuisi, nawe basobanurira kandi izindi ncuro zingahe? 3. Arababwira ngo narose inyenyeri 11, mbonamo n'izuba 11. Inyenyeri avuze bene se ko ari 11. Izuba ni se, n'ukwezi nyina, byose byikubita imbere yanjye. Ngo arongera arabibarotorera, arongera arazibabwira. Aho ni ku murongo wa 9. Ku murongo wa 10 yabibabwiye ari bonyine na bene se. Ku murongo wa 10 arongera bisubiramo, noneho bari kumwe na nyina na se. No kuvuga ngo nyina na se na bene se bose ababwira icyo Imana yavuganye nabo. N'umurimo wawe kubwira abantu icyo Imana yavuganye nawe, bakamenya icyerekezo cyangwa ntibakimenya, ariko ukagira gute ukabivuga. Kubera iki? Kuvuga icyerekezo ufite n'ubutware, kandi n'intambwe ikugeza ku butsinzi. Nicyo cyatumye mbabwira ngo kuba abantu bakwanga ntabwo bisobanuye ko Imana yakwanze. Hari abantu baza bishima mu mutwe, abandi bakaruha bakabunga. Kubunga murabyumva, agafata ibisambi akimuka akava Michigani, ngo baramwanze Michigani, ngo baramwanga akagenda. Ntabwo bo bibaho, niyo mutarabibona cyangwa mutarabyumva, ariko bibaho. Umuntu agahunga. Reka ngubwire, si akazi kawe guhunga. Umurimo wawe ni ukuvuga icyo Imana yagize gute, yakubwiye. Aho reka mvuge ikindi kintu.
umurongo wa 11 noneho biva mu rwango ngo biruwe bibishyari. Ishyari murabyumva? Ishyari ni urwango rwa mbere ukongeraho urwa kabiri ukongeraho urwa gatatu jarwa bikaba ishyari. Noneho bukeye bahitamo kumugurisha. Iyi nkuru sinyitindamye, ariko bamaze guhitamo kumugurisha rero bahisemo kumwica. Choice kwari kumwica, ariko ntibamwica. Imana ikingiki ukuboko kwayo inyura muri Rubeni mukuru wabo. Bibiliya narindi ko nsoma harantu yari ifite commentaire iravuga ngo ya Rubeni nk'imfura yarazi ko kwica Yosefu ari ibibazo bimureba kubera ko niwe wari imfura wari uri kumwe n'abaruna be. Igihe bavuze ngo bamwicara arabashuka arabwira ngo ndimumwice, mureka ahubwo tumufate tumute mu mwobo. Ariko ngo aribwira mu mutima ngo nibamara kumukutamu ngo ndaje kumukuramo mubwire gute murekure agende. Ariko bamaze kumutamwo ngo babona Bishimayeli baje bamukuramo bagira gute baramugurisha. Reka nkubwire, iyo ufite intambwe, iyo ufite aho uhaye babandi bamushizemo bari hari ubundi butumwaje kumukuramo babandi ntugatangare bajya ubona ari ikibazo ejo Imana ibagize igisubizo cy'ubuzima bwawe, kuko nibo bamushizemo ni nabo bongeye kuza kugira gute kumukuramo. Hari ibindi bintu mvuga nimara mvuge amagambo abiri ndagize. Yakobo nako mumbabarire Yosefu yarose inzozi zitatu azisobanurira bene nyina gatatu, kandi uko abasobanuriye bakamwanga, uko abasobanuriye bakagira gute bakamwanga. Hari ikindi kintu kiza kibabaza ngira ngo nkubwire, hari ibihamya by'ikinyoma murabyumva, ibihamya by'ikinyoma bamaze kumwica. Reka nkubwire ikinyoma bakoze. Bafashe ikanju rye babaga umwana w'ihene, bari kuba muri amaraso ya wa mwana w'ihene y'isekurume y'ihene, baryohereza kwa se Yakobo baramubwira ngo iri kanzu urebe neza niba ari rya Yosefu kuko harantu twaritoraguye. Ngo arirebye asanga ni rya Yosefu, ngo ararira. Abana biwe abo bahungu be n'abashiki babo ngo baja kumuhorahoza ngo bamugandarire bamufashe kubira. Ngo arababwira ngo azorinda afashe kuzimu, ngo afane imvi ngo azimanukane kuzimu, ngo agifite ishavu rya Yosefu. Ariko ico narivugiye niki, kubera iki bakoresheje iri kanzu nk'ikimenyetso cy'ikinyoma. Icari ikinyoma kubera iki? Koko ni inyamaswa zaza muri ubu ni uburiganya. Hari igihe Satani kuriganya akakubwira ibinyoma ukabishira mu mutwe ukagira ngo niko kuri. Yosefu niko bamugize. Kandi Yakobo iki kintu yakorewe nawe yari agikoze mu bushize. Muri ko yagikoze umunsi Isaka abwira Yesaho ngo nakunyicira umuhigo ungaburire nigiye guheza umugisha. Uzi ikintu bakoze? Bashatse ikindi kimenyetso cy'ikinyoma. Rebeka abwira Yakobo bati Yakobo uziki Iso abwiye Yesaho nyumva nayanje matwa ngo aje kumuhigira aze amugaburira rya hage namara guhaga muheza umugisha. None mugiye Yesaho agiye guhiga uhite dukora utuntu tw'amanyanga aguheza uwo mugisha ari wowe uzawutwara. Babaga kandi yaki hene namwe batigenda fata abana b'ihene babiri. Uwo musaza yagaza afungura abana b'ihene babiri. Yapaye kada muri aba bagabo ninde urya abana b'ihene babiri? Isaka bamutekeye abana b'ihene bangahe? Babiri. Noneho barabateka ngo bamare kubateka. Rebeka waruzi inyama, waruzi n'ifunguro rya urumva bari basazanye uko yose yarazi kumzaza afite. Waraziteka neza. Arazimushira. Ngo ashikara mbere bati muze bati ndaje zukuki. Undi bati ninduyu bati ninjewe ndaga kugarutse vuba bigezeho. Bati ndenza agucyapura n'inyamaswa mpita ngira gute. Nyitere icumu bintu byanyuzemo none inzira hiye. None burya ngo ayisobanura bati bakuwigira hino. Ndiyara akibona.
ngo yigire hino arakora ku mubiri yumva nyine naho bari bamwambitse kwa ruhu rwiki rwaza hene ngo akumva ijoro yakumva neza ariko yavuga akumva ni yakoba kambwa bati Josh ikandareka bakoze ikimenyetso cy'ikinyoma babesha kwiyo hene ari umuhigo uvuye naho ari ikinyoma mutupu. Hari igihe ibimenyetso by'ibinyoma birahaba. Haba n'igihe Yakobo nawe abahungu biwe bamugize gutyo simbizi nimba yaributse nawe ejo yariganyije kuri Yesaha nawe yabazi hene abariya agaburira se aramubesha nabo babaga ihene babunyuzamo amaraso bati ni nyamaswa ya muri reka mubwire hari ikindi kintu uyu mwenda wa Yosefu wari ikimenyetso cy'ikinyoma ahangaha bene nyina barumwambura ariko reka mbabwire muzi kandi wundi mwenda wa Yosefu nawe wari ikimenyetso cy'ikinyoma murawuzi muka Potifari nawe washaka ko baryamana yaramufashe ngo mufatari kwanga yambura iki umwenda wa mwenda yambuye awushiraho nawe ngo aze kubesha ko bati n'ikimenyimenyi namufashe mu nyabuno mwenda ufite ikimenyetso ngicyo ubushize ariko reka nkubwire Imana ibitangaza izikora ari naho ndangiriza Yesu abambera umugisha Yosefu yambuwe imyenda kandi uko bamwamburaga umwenda Imana yamuhezaga umundi bene se bamwambuye irikanju ryiwe yambura ubwiza n'icubahiro case noneho baramugurisha yambara kenda ko mu gikoni umuhungu wari mu mudamararo umwase asubira mu gikoni bamwambika k'abakozi aja gupagasa ngo buce Potifari arakamwamba bamujana muri gereza bamwambika rose ngo amarekana arasubira arayamburwa ayamburwa agiye hehe ibwami reka ngubwire hari igihe Imana ikwambura icubahiro wari ufite kugira ngo ikwambike ikindi waba uri hano Mana yaje hari ibyo nzi neza Bibiliya ivuga ngo ubwiza bwa mbere bwa kabiri ngo bukarutaho ubwa mbere Imana irashobora kukwambura icubahiro kimwe ikakuzamura mu kindi cubahiro Imana irashobora kugukura w'ibyo wari wiyambitse ukagira ngo uri kwijije nawe burya Imana yavuganye nawe uzakibwira abantu ikizavuka congo uko bazavuga bakuvuge ariko uzagera kuco Imana yakubwiye Imana ibapera umugisha Imana ibagirire neza amen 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 ndasenga Mana ikomeye mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo kunda uduheze kugera ku butsinzi udusindishirize imbaraga z'umwijima utuneshereze uduheze kumenya ubwenge bubasha gutuma twitwara mu gihe cyose dufite iyerekwa ryacu dushaka kugera biheshe izina ryawe icubahiro mu izina rya Kristo Yesu dusenze amen Imana ibapere umugisha Imana ibagirire neza.